Isomo ryo mu gitabo intumwa City True Karigombe na Black Tag bandikiye abatuye isi ya none. Yezu yigize umuntu agirira njye nawe ngo dukunde tubone ubugingo bw'iteka, tumuhemba kumubamba ku musaraba. Ngiryo icumu mu rubavu, amaraso yavuye umupfapfa. Yesu, duhe gusobanukirwa iby'amahame yawe. Black Tag, yeah. City Karigombe, yeah. Yesu ntabwo atagize, yahumuye za mpumyi, yajijuye za njiji, yatubuye ya migati, atubura ya mafi. Yesu ni umunyesuku, niyo yafata isuka ntawamurusha gucya. Yewe muntu utemera gasukusuko, ni amagambo nk'aya gasukusuka. Aha, sukuri mukuri nawe ni amaronko y'igifu cyawe, murapfa amadini. Yewe Yesu we, yeah. Ese uyu musozi wa Kigali waba nk'umusozi wa Sinayi? What? Ngize nti aha, ese uyu musozi wa Kigali waba nk'umusozi wa Sinayi? Mose yahawe amasezerano, Stefano, nanjye nzira amabuye. Na n'ubu ndacyahamya umwami w'abami ko ntawe wahwanye muri iyi si. Amena Kristo, amena Kristo, amena Kristo. Nzaguma ku byapa munsi w'imperuka, nzaba ndi ku cyangwe, nta nzikekwe mfite, no. Amena Kristo, amena Kristo, amena Kristo. Nzaguma ku byapa munsi w'imperuka, nje nzaba ndi ku cyangwe, nta nzikekwe mfite, no. Mwavuze byinshi ilahilala, mumwita menshi, bamwe ngo ni Yesu, bandi bati Yesu mwana w'Imana, intumwa y'Imana. Nziko ari ubujajwa, benshi mwigiza nkana, mwigize ibimana nkaho ari uguhimana. Baha inama zubaka ariko ntimuyoboka imwe isumba izindi. Filozofi nyayo mwagakwiye gufata ayo maturo mwinjizi cya cumi mubona, mukayoboka inzira kandi aho munyiri n'inzirakarengane, nta n'umwe utabizi. Na Pilato yahamye umufatanyacyaha ku ngotonye cyane amafaranga. Juda aratanga, Isaki irabika, Simoni ararira. Ibaza ari njyewe cyangwa se ari wowe munsi w'imperuka. Maturo winjije, amageto meza, imodoka ihenze, business ariyo. Vuga iby'urukundo, ukunda urye, rugire morale, byose bizarangira. Mapeta gwe down, yeah. Mapeta gwe down, abari ku mikanda, mapeta gwe down, yeah. Mapeta gwe down, abigize ibikomerezwa, mapeta gwe down, mapeta gwe down. Amena Kristo, amena Kristo, amena Kristo. Ndaguma ku byapa munsi w'imperuka, nzaba ndi ku cyangwe, nta nzikekwe mfite, no. Amena Kristo, amena Kristo, amena Kristo. Nzaguma ku byapa munsi w'imperuka, nje nzaba ndi ku cyangwe, nta nzikekwe mfite, no. Kabonero muramuzi mu bahanzi.